Peri FC mwami wa ruhagonya mukandagira mu kibuga kikarasa imitsutsu ebana imito za nyuma tugura ikipe ya Azamu Piramide umva barire Azamu barayicishije hari yo sore wayamagaye Azamu atoraye namagaye Piramide uhamagaye Piramide n'umwanya Azamu nari ndanye nari maze kuyishoza nari maze kuyihanyana Azamu All right, kabisa gore rero kipe ya Piramide irangije imyitozo yayo yo yakoreye mu mahoro b'imbere kabisa apere kore inyuma ibintu biraryoshye cyane ejo birakomeye cyane kuko tuno tivora mubona hariya tista shot de mic cyane ibeshye ishe TV niyo televiziyo rukumbi hano mu Rwanda ikora kuri murandasi ikugezaho amakuru ya siporo kandi kugira ishe TV tuganira n'abagira byo ugasobanukirwa igwa n'igwisho ry'abakinnyi akarusho twihariye nuko tubogereza shampiyona y'umupira w'amaguru mu Rwanda Rwanda Primus League mukamenya amazina y'abakinnyi mukunda hamwe n'umunyamakuru wacu tuyishimire Anastasia aka T-Stash Teacher Stash mwarimu w'imikino umupira wa Rwanda muhire Kevin Nationari barafinda baba juju ya kwizera Driver, sabu, shot kabisa. Rero mu kabyaramwe ekipe ya Peri Ebana igomba kuri bishoka byose kugira ngo uyu mukino ukureyo ukureyo ekipe ya Piramide yatsinze bitandatu icyo kintu ngo niryo kosa yakoze nakeza ko ari byo biri gutuma akoresha imbaraga z'umurengera kugira ngo ikureho icyo cyasha cyo gutsindwa bitandatu kuri ekipe ya Chairman ati ibyo bintu ntibibaho ku munsi w'ejo Ebana byose birasobanuka byose birasobanuka cyane ku munsi w'ejo kabisa buri kimwe cyose kirajya ku mugaragaro cyane kabisa ubwo ngubwo buratiritinga umukino urabona bizarangira gutoka byarabo urabona ibintu bizaba bimeze bite nyuma yo kureba iriya myitozo wumvishe wagenda wumvishe wariba cyane aberetse imyitozo ya Piramide nayo musubire inyuma muyirebe abasore ni ibisore pe abasore ni ibigi ebebe imbogo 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 rwose ziteye ubwoba imbogo za tanu nabonye ndikanga nikangamo nikanzemo so Mr. Moriro kubakorera gutyo kugira ngo murebe mu by'ukuri buri iki nigena kreme muri kumubona aruboneka Bosco ndi kumubona cyane Pavert Nsira aramubona ashimwe Peter Mora Morio Morio Muriro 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 arahari kabisa igikoni internationali kibona ahanga umufana ukomeye cyane kanya araza kuba yigaragaza niramuti muri kumubona mo hariya niramuti mama disi aramubona cyane kabisa Darikonovic na wadere ngo uriya aho yihagarariye rwose bababwira bimereye nk'umwana ayayayaya niramuti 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 mama disi mama disi nabonye ko abakinnyi ba ekipe ya Peri bari bari kubwira abafana buri kimwe ngomba kuzamo bahamagara n'abanyamakuru mwese babwira ati ntago ari mama dusen ni mama dusi ruhamya nyiko yavuze ati ni ruhamya nyiko ntago ari ruhamya nyiko ni ruhamya nyiko ubwo rero mama ugomba gupronounce amazina yabo neza cyane mu buryo nabo baryohera kimwe se ruhamya nyiko ebana nyiko ati bayumva bitamuryoheye cyane kabisa mu jene ruhamya nyiko muzamu wa ikipe wa gatatu wa ikipe ya epi ala niko ye bamukubise byinshi cyane mumuvaho kuri mukura victor sport iriya match ya gishuti ariko ni umutaramu kabisa nawe bamwe mu bazamu b'abahanga sana cyane ubwo rero ukabyarawe ebana ku munsi w'ejo bidukundiye iyi game rwose muzayibona 5-5 ariko hari amakuru nakuruye numva abantu muri za Piramide hari umugabo yabwiye Tony twari turi kumwe ati ejo rwose unsiriho muri kamera owe owe finally got it
Sano, nagasazinka sano akunda apere by'insazi n'amakuru fana apera karabigaragaza arayisesengura byatanu amwita sano garuka hano mu kanya gatoya ubanza bigaragaza uraziyambaye nguri agiye kwiyerekana rwose sana sana Noneho singuke ejo uzasengura peri wambaye jezi umva nta muntu uzagukira kabisa muranyizwa n'iki banyarwanda banyarwanda kazi tugura imyenda ya peri nziza kuza kuri stade duceye umwana wambonye ariko ni gift sano cyangwa wayitumije barayizanye reba hano sha naka gift sano we are Ryan urasaneza cyo koza mani muri jezi ya kipe uya mani urasaneza nese nakujyana ngiye kandi usaneza oya rwose uva ibyo mwigira ngo piramide ngi wiki n'iki piramide urayibonye rebyo uburyo kiri gicipe kiremereye n'ibisore birebire hariya umva sano ugiye gutora guri iki Sano maze kumenyera kabisa n'umusenguzi ko ndi hano kuri stadium maze kumenyera n'umusenguzi remereye cyane kabisa Sano ayaya Steven watch no watch tukunde no watch mudukunde na mumukunde sibyo mbivuga ya peri na piramide byose piramide azasenga dufitanye gahunda ye ebana azasengura Apera imana imfasha zabe yatsinze yatsinzwe sinzi ko yabona icyo kuvuga ase watse mwaza mani reka nze murebe Apera cyane sano sano abanyarwanda so bro guys ngira ngo murabona ko mukanya gato rwose imyitozo iraza guhumuza ibana iraza guhumuza ibintu bireka kugenda sana kabisa bonde tujye kwereka tujye kuruhuka yego tegura umunsi wese kabisa murababona abantu tegura no kwasira kwimariramo ejo ibintu byo dushaka kwazigaragaza nyine bwo reka wanumiye se shankaza nka gusuka umunsi wese nibyo shaka kwazigaragaza uri kubwera mu diporososi sana sene mwongere muhamagare muramushaka sana weekend se numva mfite icyaka murashaka sana wanyu niko Nibizi Ramadan nakuna kuri tutu nifasi Rebecca ari iyo Shede biri Johnson noto kwa kotu ino tuko kotu ino ikinyamasa amuho nito kura kotu Ejo mfite ikiraka cya danje rikunda niba kimpa amafaranga arimo ntago twayajya ngo tuyamare Godwin Odibon Sherbet Johnson Nodabo Data Guys, mwana wani machi sanja rifu kubinka Mwana wani piramide na iwe rete Mwana aperi tayari Chiamani chari ya Chai hano hafi kosa kumito So, yosu staff yosu kapisa ekipi aperi ya bomo ya Ili hano Bachine yosu kutinga ekipi kubino ugiza chani kapisa ubu n'ubwiza rwose ebana pakigezayo urashaka kwigeza mu matsinda ibintu umugore yihaye ngo ujye kwirwa bayibreminga nko breminga peri nka tiye ni ahantu kubigera ngo nakiniki ati ibyo bintu barashaka guca agasuzuguro rwose niba bya guca agasuzuguro alright kabisa nizere ko mumeze neza cyane kabisa muri hagiye hatandukanye nizere ko ibintu bimeze neza cyane kabisa So ekipe ya APR FC iri gukora imyitozo ya nyuma yitegura umukino ukomeye cyane uzahuza na ekipe ya Piramide ku munsi w'ejo ebana ku isaha ya 12 mu gihe nanone kandi ekipe ya Piramide nayo yari iri muri stade imbere mu mahoro APR yakoreye hano inyuma kuri stade imyitozo ya Ferwafa na akavuga ko imyitozo kari inyuma nyine iyi stade nini y'amahoro
murabona ko abasore bahari cyane naga ari imyitozo iri open to all ariko misemo kubikora muri buno buryo kabisa kugira ngo mbereke ko rwose turi hano kukurikirana buri kimwe cyose cya equipe ya EPR tuyiri inyuma abanyarwanda akunda umupira nekeza ko ejo ku munsi rwose wejo bazaba baje hano baje kureba ekipi bakunda reba ekipe ibihebeye cyane nekeza ko rero bizaba ari ibintu byiza cyane kabisa ekipe ya Pyramide mbonye umuntu bita Fisto karana mayeri na Ebana nagerageje kunyanyagiza amaso nago mubonye sinzi ko bimeze kuko mageze bari mu mataha dufata iminota 10 ya nyuma iyo nabashije kubereka ubwo rero bahita basaba yuko babwira Tony ubwo nyine ni media officer Titoni